noneho rero iki kintu ngiye kukivuga vita umuntu witwa Claude nge ntago ndi buvuge pasteur kongera kumwakira ku mpemburo kongera kumwakira ku mpemburo ntabwo Claude ari ufite igihano kiri kuri wowe urugo rwawe ruzahura nakaga mu buryo uzicuza ubuzima bwawe bwose kubera igise kandi kuko niba wowe warahamagawe ugahamagarwa kugira ngo uhembure abantu abantu ariko babisanesha no kuba barakubonye usohora umugeni baravuga bati se bino bintu turi kumva byagiye biba mu bukwe bwa Vitali haraho bihuriye n'iki kiganiro nduka waracaga amarenga ibyo wabonye mu bukwe nubuhanuzi bari uri kumuha cya kiganiro cyaje mu buhe buryo ni nubuhanuzi bwari buje wabivuza ugamije cyangwa se ukurikije ibyo wabonye mu bukwe bwa Vitali dari bivuye kuki oya ahantu bihuriye n'ubukwe kuba wenda narindi mu bukwe bwa Vitali nkaririmba nabikoze nk'umuvandimwe yego nk'umuvandimwe nkuko n'ubundi ngenda nahandi nkaririmba nkasohora umugeni tukizihiza ibirori ubuhanuzi bwo biratandukanye yego kuko ndibaza ko mu byo navuze n'ubuhanuzi n'ukuvuga ngo n'umwuka w'Imana waruje kuri jyewe yego rero buryo ubuhanuzi ntwasubirishamo umuntu ngo ngere usubiremo ibyo wavuze kuko Imana ikoruka ishaka n'ukiyobora wowe akaba abana be basohoye umugeni ndetse nawe aza kubakira bageze muri dote kwa kundi bari gutanga umugeni bari kwambika ikamba ry'ababyeyi niwe wari uri kuririmbanira umwara mubonye yego mu bukwe bwa Vitali havuzwemo ibazo byinshi aho bari kuvuga ngo ntabwo bari babwishimiye nkawe wari mu bukwe bwa Vitali n'iki wabivugaho ni ukuvuga ngo Imana irambira ivugana nange irambira ngo nimubwire ngo urugo rwe ruzahura n'ikibazo azicuza ubuzima bwe bwose umva rero umva mu minsi yashize umva ngo bwa buhanuzi wahanuye bwasohoye Diane na Vitali ntabwo bakiri kumwe wabyakiriye gute nkanje nk'umunyamasengesho noneho ikigeretseho Vitali ni inshuti yanjye inshuti yanjye ni inshuti y'abana banjye ni umubabaro yego birababaje biteye agahinda ariko hari ikintu kimwe cyo nubwo mwebwe abanyamakuru muho mwirukanka mukajya gushaka gushyushya no kwinjira no ku no kubiryoshya no kugira byangiza byose bigize hari n'abantu nkomeza kumva baro bavuga ngo bashaka nkaho baro basunikiriza Vitali kugira ngo avuge ariko rata Vita wicecekere nizere ko mumeze neza nizere kandi ko mukomeye muri amahoro nta kibazo na kimwe mufite aratameze neza kubwo impamvu z'ubuzima kubwo impamvu z'isi dutuyemo itatworohera ituma rimwe na rimwe ducogora cyangwa se tukibaza ku buzima reka ntangire mbihanganisha we na umeze neza ibuka kugera ku bantu batameze neza nkatwe kugira ngo natwe dufashe kwa mwisi twishimye mama uraho neza murakomeye turamahoro we ubayeho wishimye cyangwa abangeraho nawe bakugereho abakugeraho mu buhe buryo mu buryo bwo kugira ngo isi ngendere neza mbeho nishimye mbeho wishimye shanga hose nibangereho Inyarwanda yaravuze ngo Imana y'abantu n'abantu Kwa bimeze. Rawa urabyemera ushye. Ni ukuvuga ngo ntabwo Imana y'abantu ari abantu ahubwo Imana ni Imana. Ariko Imana igakorera mu bantu. Eh. Aho ntabwo izakoresha ibiti. Ikorera mu bantu rero. Ubwo umunyarwanda wenda sinzi icyo yashinje avuga ngo Imana y'abantu nabo n'abantu. Ariko Imana yirihariye ariko igakorera mu bantu. Ubwo byanze bikunze wowe ushobora kugira icyo unkorera ngashimira Imana igukoresheje. Yego. Uyu mudamu turi kumwe n'umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo n'umuhanuzi w'Imana n'umuhanzi umva impano z'Imana zamukoraniyemo. Imana yabaye umuhanzi ari imidirimbo za gakondo abantu mwese mufite ubukwe.
afite umuryango we n'abana be batatu bazi kuririmba neza cyane. Yes, kandi kandi turaza kubireba kabisa. Na bakobwa bazi kuririmba neza cyane n'umuhungu umwe na mama wabo, urumva ko ni urugo rushima Imana kabisa. Cyane turayishima n'ukuri. Imana yarabagororeye. Yarakoze yo gaheka yo kabyara kwerana heka ko iraduhetse twese. Mumeze neza. Turashimira Imana ahigejeje ikora. Yego. Yego, nubwa mbere muwe nawe ariko aho mperuka kukubona. Ashize igihe kinini nongera kukubona. Ni ntara kubona visuel ariko najyaga mbona kuri kamera. Yego. Mu biganire. None turabona. Turabona. Oya ntago tubonanye turahuye. Ah, uri umunyarwanda. Ihe, ntago. Nange tubonanye yego. Ako kandi. Ngubwo nagira ngo numve niba uri umunyarwanda wuzuye none nsanze. Ari ibi. Ntabwo acagase. Gose ntumvise ko nahise ngarura. Ako nutega umutego ugasanga umuntu agize gutya awikuye. Awikuye. Nukuri nishimiye ko babona. Yego. No kubamenya. Umutego rwagihuta. Rwagihuta. Ariko mperuka kukubona kuri kamera ndabona ubwiza bw'Imana buri kugenda bukwanira muri wowe. Ntacyo bitakoze. Turayishimira. Nimba ndabankoze amakosa simbizi, ariko iki kiganiro kugira ngo abantu barebe ko turi kuganira n'umuhanuzi, nubwo turaza kugira n'ubuzima n'impano zawe, reka dutangire udushyira imbere y'Imana. Iki kiganiro tutaza kugira umuntu n'umwe tubangamiramo. Niko bimeze. Ubundi igihe cyose iyo hari icyo ugiye gukora ugomba kubanza kwiragiza rugira nyiribihe Imana ishobora byose. Nta kintu twe twakora atari iri kumwe natwe. Umwuka duhumeka niyo iba yawe uduhaye. Ntabwo mubizi se ko hari abacaho buri munsi amatangazo ntituyumva. Reka dushimire Imana rero. Turagushimiye nyiringabo Imana, uri mwiza kandi ubere mwiza bakwiringiye. Duciye bugufi tuguhaye ikaze na karibu usubane natwe muri iki kiganiro tugiye kugirana. Dukeneye kuza ukadushyigikira ukabana natwe. Bitavuga Imana ntibigaragare muri twe, ahubwo dukeneye yuko uza akaba ari utuyobora mwuka wera ukabana natwe, kuko ngo ahantu hatari umwuka wera abantu bigira ibyigenge. Ngaho rero ganza kandi utegeke byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Rwagihuta. Rwagihuta rubuta umwanzi yageze ku rugamba ntasubira inyuma. Kumagumagoma. Cyera rya yabango nta mugore ngo wivuga da. Bari barabaryamiye. None se kwivuga, none se kuki bakubaza ngo witwa nde ntuba wivuze? Eh. Eh, none se. Ajana navugaga byawe n'ibyacu tumenyereye. Byawe n'ibyanyu se ubwo se gye wo ni umuvugo si ikivugo. Eh, na umuvugo. Eh. Aho urashaka kuntega se? Oya. Na guteguka bwase. Urumva wankubita umwereka da? Oya. Nago nyi. Ubwo rero uwo ni umuvugo, ntabwo ari ikivugo. Wabyumvise? Ubwo bitandukaniye. Hari umuvugo ni ikivugo. Ni ikivugo. Urakoze cyane. Yego. Reka wenda tuganire. Gukoranirwamo n'izi mpano wenda ndaza kugana gato ku gace k'ubuhanuzi. Byakira ute ubana nabyo ute kubera nkuzi nk'umurokore kandi abarokore byavuga ko dufunga umutwe. Kugira impano imwe itandukanye na yandi tujyana mu rusengero bijya bibangamira bagenzi bacu. Banaririmba indirimbo gakondo nkajya mu rusengero hari ukuntu bandeba irihumye. Bakureba cyangwa ntibakurebe. Ntibakurebye irihumye. Ntibakureba irihumye. Ntibakurebe irihumye. Gye rero numva nta hantu bihuriye. Kubera yuko ubwo urambajije ngo kuririmba indirimbo. Nibaza ko jyewe uri aha ngaha nta yandi mashuri mfite. Yego. Nta yandi mashuri mfite. Wenda ngo ushobora kudepoza ukagenda ahantu muri biro ugakora, kuko ndabizi neza ko hari abakristo benshi arajya muri biro agakora akagaruka akajya no mu rusengero agasenga kandi ntibimubuza gusabana n'Imana. Rero nangiyo ni impano Imana yampaye. Kandi iyo mpano ntabwo umuntu agomba kuyipfusha ubusa. Iyo Imana yakugabiye ubwo ugomba gukoresha ingabirano Imana yaguhaye. Rero kuba najya mu bukwe nkasohora umugeni nkaririmba umugeni yagiye kugenda asezera ku babyeyi inshuti n'abavandimwe, hari icyo bitwaye Imana? Ntacyo bitwaye. Ubwo kwari ukukurobesha. Yego. Nta kintu bitwaye, ni igitaramo, ni ukuririmba.
ibyo rero ntaho bihuriye n'ubusabane bwanjye n'Imana kuko ngira uko nsabana nayo ngira aho mpurana tukaganira nkaba mu bihe byiza byo gusenga reka mvuge ngo ako nakazi eh nakazi nuko nundi nakandi kazi kose ushobora kugenda ukagakora yego ubwo rero iyo ni imyumvire y'abantu sinzi wenda baba babitekereza bari bo sinzi nicyo wabashingiyeho ariko ntaho bihurira n'ubusabane bwawe n'Imana urakoze reka nze kugera ku iyo mpano ikubiyemo izingatiyemo umuco nyarwanda wacu ariko reka nkomeze no ku mpano y'ubuhanuzi ejo bundi ari ikiganiro ndi kureba agiranye na Vitali Impemburo TV uri kumubwira ngo itonde kuko mu rugo rwawe nutitonda niba wamubwiraga ngo abantu ubutumira niba bavuga busa sinzi n'iyo sansi abantu ariko babisanesha nuko barakubonye isoro umugeni baravuga batese bino bintu turi kumva byagiye biba mu bukwe bwa Vitali haraho bihuriye n'iki kiganiro nduka waracaga amarenga ibyo wabonye mu bukwe ni ubuhanuzi bari uri kumuha cya kiganiro cyaje mu buhe buryo ni ubuhanuzi bwari buje wabivuze ugamiye cyangwa se ukurikije ibyo wabonye mu bukwe bwa Vitali byari bivuye kuki oya ahantu bihuriye n'ubukwe kuba wenda narindi mu bukwe bwa Vitali nkaririmba nabikoze nk'umuvandimwe yego nk'umuvandimwe nkuko nubundi ngenda nahandi nkaririmba nkasohora umugeni tukizihiza ibirori ubuhanuzi bwo biratandukanye yego kuko ndibaza ko mu byo navuze nubuhanuzi nokuvuga ngo numwuka w'Imana waruje kuri jyewe yego rero buryo ubuhanuzi ntwasubirishamo umuntu ngo ngere usubiremo ibyo wavuze kuko Imana ikora uko ishaka n'ukwiyobora ubwo rero nta hantu bihuriye n'ubukwe no gutaha ubukwe nta nibyo nari nabonye mu bukwe nabyo pe nta bihari biratandukanye rero bitandukanye n'ubukwe ubuhanuzi butandukanye n'ubukwe kuba wowe bino bavuga byabaye mu bukwe ngo abantu barishushanyaga ntabyo wabonye bishushanya ndarengana n'ukuri pe ubundi nokare gusha ariko yakubikubaza neza dukurikije uyu bwo mama Mignone gutyo mu murya rwa Gihuta Mignone ni mama Mignone cyane Mignone rwa Gihuta Mignone umuntu w'akazi n'umwe mu bantu bari bari mu bukwe bwa Vitali ndetse na Diane by'umwihariko we akaba abana be basohoye umugeni ndetse nawe aza kubakira bageze muri dote kwa kundi bari gutanga umugeni kwambika ikamba ry'ababyeyi niwe wari uri kuririmba ngira umwara mubonye yego mu bukwe bwa Vitali havuzwemo ibibazo byinshi aho bari kuvuga ngo ntabwo bari babwishimiye nkawe wari mu bukwe bwa Vitali niki wabivugaho mu bukwe bwe nyirizina byaravugwaga oya ntabyo numvise cyane ko jyewe nahageze ubukwe busa nkaho buriho bugezemo hagati ntabwo rero ibyo nta nibyo numvise nta nwe nigeze mbyumvana ntabwo ntabyo je nigeze numva ukurikije uko wabubonye wabonaga nubundi ari ubukwe bwishimiye nkuko ubundi bukwe bwari busanzwe bwishimirwa none se ntabwo mubizi cyangwa se mwe ntimwabibonye jewe muri reception ntabwo nagiyeyo ariko nabonye kuvuga muri dota aho waruri muri dota aho narindi nabonye ibintu byari bimeze neza nabonaga abantu bishimye nabonaga abantu bose mu bukwe nkuko bisanzwe nabonaga nta kibazo gihari burya kumenya ikibazo nuko wakinjiyemo gihore ntabwo naye nakinjiyemo gene naye natashye bukwe kuko nari namwemereye namubwiye nti rwose intwererano yanjye nuko zaza nkaririmba kuko ibyo ntabwo binsaba igishoro nta bindi rero nta bindi we ntago yarajyanwe no gufata amakuru ayo makuru se ntabwo nyashinzwe no arabantu bavuze ngo wese umugeni Diane kabandi bageni basohoka bagera babatanga bakarira ariko Diane kuki atarira ntabwo yishimye se wowe numenyereye n'ubukwe bwinshi kubera kubutana kuburirimbamo n'umuco nyarwanda ye ukoramo kuko ushobora kubuza byinshi nubwo utaro wahashize cyane ariko uzi byinshi bivugwa ku muco by'umwihariko kukuririmbamo ubundi hame cyangwa gutera ibuye umukobwa utarize mu bukwe ni hame ko bamutera ibuye cyangwa hari ikindi kimenyetso gikabije yaba yagaragaje ku buryo byavamo ikibazo oya rwose icyo ngicyo ntabwo bakimuterera ibuye impamvu ndayikubwira hariho umuntu ushobora kugira amarira agahita aza vuba vuba yego agaturika akarira aba hafi hari n'umuntu uzi kwikaruma amarira akaba yaza akayasubizayo yego kandi suka amarira batayafite
bisobanuye ngo rero ahubwo abantu nibareke kugendera kuri icyo ngicyo kuko abageni batarira ni benshi rero nuko uvuga ngo kuba tararize ntabwo ari cyo kibazo ari umuntu uvuga ngo umuryango utarira ngo burya ngo ntaga bakintu ntabwo aba akirisoje ari baba tata reka nkubwire icyo ngicyo barabese ndumugabo wo kubihamya ari nisugize igongera aho ngaho barabeshya ntaho bihuriye kurira hari igihe umuntu agira nabisobanuye hari igihe umuntu agira kwikaruma akikaruma amarira akajya kuza akabisubizayo kandi yari burire hari nushwanyuka akarira yabona ibintu bibaye wenda Imana yari yarabimubwiye agaturi kukabona amarira yarize ukabona no kumuhoza biranze nta hantu bihurira no n'ubusugi yego ubwira Vitali rero kuri ya uti usanyorwa rwawe cyangwa se mu rwawe hagiye guterwa n'ibyago kandi uzarira marira yigiye kirekire n'ubuhanuzi wari wabonye nuko bimubwiye ukurikije cyane ibyo yakubwiye biri mu rugo rwe n'ubuhanuzi muri rusange Vitali ntabyo mu rugo rwe cyane ko yarakira umujene Marie yarakira umujene Marie bakiri muri buki kandi arabiske abantu bagikora ubukwe mu byukuri akenshi babiba hari ibintu byinshi babitaragira bitaragonga mu rugo yego rero ubuhanuzi ibyari byerekeye nabantu yakira kandi yatangiye umurimo kuko ijwi ry'Imana ryari ryavuganye nange umurimo yawutangiye ashaka ko cano yuzagitambuka hivuga butumwa kuko ndivuka ko nanamubajije ngo ujya gutangira iyicano wari ufite iyihe ntumbero aravuga ati jyewe njya kuyitangira nari mfite intumbero ko nzajya nicaraho nkavuga ubutumwa bwiza so ubwo rero umwuka w'Imana ajya kunsanga kugira ngo njye kumubwira byari biri ibintu binakomeye narwanye numva ntashaka no kubivuga ariko burya Imana ikora uko ishaka icyo genda nabyibuka nabizicyuya mu ntoki ndasinzira njya kuzikubwira umuntu muri kumwe gutya numva ariko numva ijwi rambwira ngo vuga kuko kutavuga ubutumwa cyangwa se ngo ntumike iby'Imana imbwiye jyaho byangejeje ndahazi byangejeje ahantu kure numvaga ntashaka kongera gukubitwa inkoni rero mubwira iby'Imana yambwiye nta kindi kintu ndengejeho rero kumubwira ngo kongera kwakira abavuga ubusa uri muri gospel cyangwa se uruhu ufite intumbero yivuga butumwa ni ukuvuga ngo Imana irambwira ivugana nange irambwira ngo nimubwire ngo urugo rwe ruzahura n'ikibazo azicuza ubuzima bwe bwose ndabimubwira gye ntambutse ubu message nkuko iri burya abantu bakira bitandukanye abantu bafata ibintu bitandukanye kandi ubuhanuzi iyo bumanutse igihe cyose iyo ubuhanuzi bumanutse buri muntu agira ukuntu yakira hari ubyumva cyane hari n'uwumva yuko koko cyane ko ubuhanuzi abantu basigaye babifata nk'ibintu biri aho ngaho ko abantu baje kubikiniramo hari igihe rero umuntu ashaka kubifata akumva ko atari Imana yavuze hari n'ubifata kumva ko ari Imana yavuze akabiha agaciro akanabisengera akavuga ati Imana uzandinde ibyago byabasha kuza kubera kuko cyane yabwirwaga kumvira Imana gukora umuhamagaro yahamagariwe yego ndumva ari icyo ngicyo nta kindi gena natambukije message nkuko Imana yayimpaye kandi burya abavuga ngo Imana yavuze itavuze abo bafite ishyano rikomeye cyane rikomeye rero njya nirinda cyane kuko muri ubu buzima dufite ubuzima ducamo bukadukaranga ngahibaze rero kuzabura n'ubugingo buhora kubira gatsindwa nibikangereho nokuri numva ari icyo ngicyo navuga kubijyanye n'ubwo buhanuzi bwatambutse ugiye kumva rero umva mu minsi yashize umva ngo bwa buhanuzi wahanuye bwasohoye Diane na Vitali ntabwo bakiri kumwe wabyakiriye gute nkanjye nk'umunyamasengesho rero nuko ikigeretseho Vitali ni inshuti yanjye inshuti yanjye ni inshuti y'abana banjye ni umubabaro yego birababaje biteye agahinda ariko hari ikintu kimwe cyo nubwo mwebwe abanyamakuru muho mwirukanka mukajya ku gushaka gushyushya no kwinjira no ku no kubiryoshya no kugira byangiza byose bibanza byangiza byose bigize
hari nabantu nkomeza kumva baro bavuga ngo bashaka nkaho baro basunikiriza Vitali kugira ngo avuge ariko rata Vita wicecekere nuko uri pe yicecekere ntazagira icyavuga ayo makuru yazayabime nuko uvuga ngo abakunda Vitali n'abakunda umugudamu we bafata ibihe byo gusenga ntabwo kubisakuza no ku no gushaka kwinjira harabo numvise binjira bakinjira no mu cyumba kagira ngo bari bari kumwe Kono sanga ngo yashimiye ngo undi ngo none se aho hantu icyo gikorwa umuntu wari uri yo ninde icyo gikorwa ni cyababiri ngapere umuntu wari uri yo ninde wumvise ashimira ngapere yatsinze igitego bashimira mukura uko nuguharabika nuguharabika uko nuguharabika kandi utamubwize ikintu kimbabaje ikintu kibabaje nuko biro bivugwa bivugwaho ningirwa bakoze imana ningirwa bakoze imana numva rero ntabwo ari abakozi b'imana ngo nabakozi ba satani kuko niba uri umukozi w'imana ukaba uri umuntu ugabura ijambo ry'imana ntabwo wakinjiye ngo winjire mu cyumba cy'abantu ntabwo wagezeyo ntabwo ubizi ni nko kuvuga ngo ni kwa kundi umuntu aterwa na satani ugafasha satani kugira ngo dusunike wa muntu tumusunikire mu muriro ibi byabaye bya Vitali na Diane mwebwe muro muri icururiza muro muri ishakira amafaranga ariko hari abantu bazabigwamo kubera yuko nta mpamvu yo kugira ngo umuntu nahura n'ibyago mu mwishime hejuru nabwo nubuhanuzi tugiye kubigwamo nuko ubigwamo noneho cyane cyane abiyambika izina ry'Imana abiyambika ubushumba abiyambika umushumba ntabwo ajya gusandaza intama ahubwo arayegera akayitwikira niba rero hari biba byabaye bikaba ngombwa yuko abashumba aribo basandaza intama nta mumaro nta kintu bimaze baraje bashyerera ahubwo bagiye gukonga baraje bashye kandi uwishimira ibyago by'undi nawe ibyo kumugeraho ni ibintu babitari kure nagira ngo mbwire ngo abantu baro bishima cyangwa se bariho bashaka kwamamara ku bw'ibyago bya Diane na Vitali nibashaka nibarekiraho ngaho nibarekiraho ngaho bareke kuko hari Imana ifite umugambi hari akantu kamwe nshaka kuvuga Vitali uru rugamba ari hanyuramo ibi byago afite iyi ntambara ndagira ngo nibutse abantu babwire ngo ariho agiye kubaka nabonye ikintu bakati cyondo yego sibyo ukakati cyondo burya icyondo iyo kitarashye icyondo iyo kitarashye ntabwo wagitera ku nzu ngo gifate yego ariko icyondo cyamaze gushya wa muntu yari uri gukata icyondo akihangana kabiri cyuya gakanta kagakata afata icyondo cyamaze gushya agakubita ku nzu iyo akubise ku nzu inzira komera yego rero Vitali niyihanganire uru rugamba arimo iri shuri Imana irihe munyuzamo ahubwo abe umunyeshuri mwiza ntazagwesheke ariko umunyeshuri mwiza niba koko ari umukristo nawe atari kuvangavanga kuko kugeza ino saa kugira ngo uzajye kumenya umukristo n'utari umukristo biragoye abantu bamize bibiliya basigaye bayivuga nk'ibisekuru byabaho nk'ibisekuru kuko igisekuru umuntu wese arakizi bisobanuye ngo rero niba ari umukristo koko uri hujya mu ijuru akaba yarahamagawe n'Imana inama agiye nshobora kumugira namubwira ngo nahagarare akurikirana umwarimu neza atagira yeshekagwamo ahasigaye azavamo inzu ikomeye acyacyondo bakata kuko icyondo bakasi iyo bari kugikata nyiri kugikata bagira ngo inzu izakomere rero nawe yihangane uko nguki urugamba ari hanyuramo inzira Imana iri himucishamo nahagarara ikigabo kandi nzi neza yuko azatsinda kuko cyaba gitiri urabona amahirwe yo gusubirana ukurikije ibyavuzwe ukumuka bwa yavuze blabla n'ibindi amahirwe kubera Imana sibyo kubera Imana Imana niba ariyo yavuganye nabo nta wagende mu marangamutima buriya reka mbabwize ukuri ingo zirahari hari ingo zigendera ku marangamutima hari n'ingo Imana yaravuze ngo uru rugo reka mbahereze nk'urugero n'urugo rwanjye rwakabaye rwarasenyutse ariko kuko hari icyo Imana yavuganye nanjye ikavugana n'umugabo wanjye tutari kumwe
twahuye n'ibintu byinshi byari gutuma dusenya urugo cyane, ariko urukundo rwabaye hagati yacu no kubaha Imana no kumva icyo Imana yavuganye natwe duhura n'intambara turasonza twirukanwa mu nzu dufatana ukuboko tujya kuba mu ishyamba kandi tutari inyamaswa. Bisobanuye ngo urukundo nyarukundo, yego, yego. Urukundo nyarukundo rurihangana. Urukundo nyarukundo ntirwumva amagambo. Yego. Ndibuka jyewe gihe kimwe hari umuntu muri famiye y'umugabo wanjye yigeze kunyegera. Abonye ubuzima turo tunyuramo. Arambira ati Minyo ikarame. Jyewe nshingiye ndumva nagushakira undi mugabo. Eh. Cyo kintu uracyumva neza. Ndumva nagushakira undi mugabo. Ukabaho neza ukagira urumva ariko kubwo rukundo nuko hari ikimana yavuganye natwe turwana urwo rugamba mu bumwe no mu rukundo. Abantu rero bafite urukundo niba hagati yabo bakundana izisaga nta kintu zizabatwara umugore azagaruka mu rugo. None urebye tuvuze ku by'urukundo, urukundo rwihanganira byose. Diane yagize gutya akuramo impeta ava mu rugo aragenda. Ese tuvuge ko Diane nta rukundo yarafitiye Vitali aho nabangiye kumushinja cyaha nabangiye kumushinja ndikuvuga tugendeye kubyo warumaze kuvuga ariko jewe nk'umuntu umaze imyaka 15 ndi mu rugo, mu rugo habamo ibintu byinshi byinshi imuri byo bintu byinshi rero birimo iyo birimo ufite urukundo urihangana. Hari utuntu tumwe nagiye numva ngo konga amasahani ngamasafuriya marido shareka babwize ukuri. Abantu barakina n'urukundo, abantu barakina n'urukundo kandi abantu barakina n'Imana. Abantu baro barihisha mu nzu y'Imana kandi nyamara nta bukristo bubarimo. Abantu baro barakinisha imitima y'abantu. Gukinisha umutima w'umuntu ugakinisha urukundo rwe nabyo ni ikindi gihano umuntu azahura nacyo kandi hagati yabo wakinishije urukundo simuzi. Ariko nyirizina wakuyemo impeta yakinishije urukundo. Kuko niba ukuyemo impeta warangiza none ugakora ikintu cyo kuvuga ngo uteruye ibintu byose byo mu rugura bitwaye niba ariko byagenze ntago mbizi. Aho ngaho ubugaragaje icyo washakaga. Yego. Ubugaragaje ikintu washakaga. Ubugaragaje ko kandi ikindi ntabwo kuba yaragiranye ikibazo n'umugabo ntabwo yagombaga kujya kuri social media. Niba koko akunda umugabo we. Niba hari akantu kabayemo yari kwihangana akagenda mu rugo abapasiteri bakabafasha niba bakabunga babasezeranyije. Urumva rero kwirukankira kujya kuri social media ashobora kuzagaruka mu rugo ariko iryo pfunwe rikazahora hiteka ryose. Urwo rugo rero ruba rufite ikibazo kereka Kristo wenyine wo kuza akabasha kubunga akabasha kongera gusana ibyasenyutse. Naho ubundi ntago biba byoroshye. Yego, reka twikomereze ku bihangano byawe n'ubundi nk'umunyamuziki. Ariko mbere ndabona umwana hari abateze neza uriya nushinzobeho. Ukoga nje bitese. Nyaminga wanje se. Kamera. Umeze neza. Nta kibazo ufite? Akira ngo hereze niko. Nta kibazo ufite? Urakomeye nta kibazo. Yo. Ese ufite imyaka ingahe? 12. Ni myinshi numuba. Ni nyinshi cyane. Kufite isoni? Oya. Ubwo amaka ingahe? Makane secondaire et primaire kane primaire acyari umwe ngiye muzaragahinja tuza kumukoresha ikiganiro kera ngiye na Jean Pasteur muzaragahinja nase 12 mama nawe da waramuryami azakurege azakujyana mu buyobozi akaba ari secondaire oya ntabwo azandega kirazira ni impamvu y'ubuzima yatumye agira ariko kuba ari hariga neza biraryoshye birumvikana. Reka twinjire mu kiganiro turirimbira akaririmbo keza kakuvuye mu mutima uzandirimbira nashyingiye. Wow. Mama tata mama shenge mama we wakabaho we ngwino ngwihoreze nyabusa wishirira gahinda tishimo byanjye munezero wanjye kubaho kwanjye sengirene
mama shenge mama we wokabaho we ngwino mwiyareze nyabusa wishiriye ragahinda harya mwiye ko witwa ndi Ange Ange umenya gutandukanya indirimbo uraririmbira abageni gute ndakwigishije indirimbo ririmbira umugeni bari kumusohora ndakwishije indirimbo ririmbira umugeni ahuye n'umugabo waje kumwakira ndagiye ubikwigisha kubitandukanya mama ene mama wawe ehe ngira aho ngaho rero urabona ko uruhande rwe hari umukobwa mwiza cyane Eri rigiseka nabonye umukobwa bitese umeze neza witwa nde wowe witwa Marebe Marebe niyo mazina yawe oh Marebe wambaye neza nakoze endakoze ndakoze wewe biga mu makanga ya Marebe muambere secondaire primaire ah urishazeyo Narebe navuze kuririmba cyane. Ndabikwigishije subikura. Yawe. Eh wowe. Yawe. Yawe kuri mama. Oh wow, yagiye kugisha kuririmba cyangwa? Yagiye kubwira ngo uzajya uririmba ni byiza, eh? Eh, wande mbindirimbe imwe gusa nawe. Umbusha. Aha, wa wow. Yo ni yayi wanditse? Yego. Eh, wow, iri muri studio? Yarangiye? Oya. Cyangwa naguru kubyibuka neza. Nanyuze nganira n'umwanzi. Nabati ndimbo yawe yarangiye ati yego, ati turirimbe ati nayibagiwe. Nene. Mika, wowe uzajya urimba gospel gusa cyangwa urimba na gakondo? Nagakondo hari uzi usohora umugeni oya eh nayo zingo ndirimba amarebe basi ndirimba amarebe gace gato amarebe temba maribo yara nyagorori kimero akibutsa ndehebye ndo icyo kibibi cyamubimbuye mu buranga Chikamura, njiza mojituza, chikamutembera mumukonda. Numbi ngonji ndemye mikowi, chivati chimba mumuji humbi. Marebe, wamva kuri imba wiku mariechi? Wamva kuri imba wiku mariechi? Akama. Kameze gati? Ziragufasha. Ziragufasha. Ese ugishimira mama ko yakwigishije kuririmba? Yego. Hari ijambo wari wamubwira tudahari, umushimira. Umushimire kuri kamera. Umushimire kuri kamera umubwira ijambo tegeze umubwira. Mama akose. Yo. Yo. Niko Ange, wowe kuririmba ujya wumva bikumarira iki, bigufasha iki? Ubuzima busanzwe bwa buri munsi. Uririmba ugamije kugira ngo ubone amafaranga? Ndirimba ugamije kugira ngo nzakurenge hejuru. Gute? Nyine ko hari abantu benshi bafite impano ariko zo nago nago bashobosha bafite ubushobozi butuma imana zazo zijya hejuru rero nanjye mba ndi gukora cyane kugira ngo imana yanjye izageje abantu bose bazayibone bazayibone ukurikije uko watangiye ubona bizashoboka se yego
ubishingira kuki nk'ikimenyetso kimwe cyaye ukavuga ngo ndabona intumbere yange zashoboka mu muziki ni nk'iki buri yase nuko mbona nyine intumbere yange ni kuzajya hejuru wari wabara n'umuntu udasanzwe wehoze wifuza guhura nawe mu muziki naze nifuza guhura mu muziki nawe ukunda makanyaga Iyi ndabizi. Ukunda makanyaga? Ukunda ndese nzaguhuze nawe basi. Njye nkunda. Ari nesangwa. Okay, nzamushaka mbahuze nawe. Hanyuma mama minyo. Reka tuganire wenda turakomeza tuganire. Ariko iyo twahuye ngo gutya tuba tugomba kuganira kuyo bene bibazo byose twaganiriye n'uriya musore ndaza kumuganiriza. Ariko mo gato cyane niba byabaye kugira ngo bibe isomo nubwo tubivugaho nyine bakadutera amabuye bamwe bakatwanga kandi bakadukunda bitewe n'impande bahagazeho yego muri no minsi ubona iki cyonye uyu mwanzi satani uri gutera inko zigasenyuka izimaze icyumweru ukwezi kucyaho gitubona biri gupfira he hakorwa iki ahantu biri gupfira abantu ntago bari gutinya imana yego ago bari gutinya imana ibintu by'imana babigize akazaro basigaye babyinjiramo bakabyinjiramo nyine nk'ibintu biraho bisanzwe ntago bagitinya imana ngo yumve burya utinya imana hariho ibintu wareka yego kandi abantu kuko bamaze noneho iyi social media iwa mugani iyi mihanda turiho iyi mihanda dufite abafana dufite abantu batubwira no mu mafuti bakadushyigikira rero iyo umuntu agushyigikiye no mu mafuti ntakose umenya yego ntakose umenya uhora wumva kuri mukuri abantu rero ntibagishaka ukuri yego kandi Kristo yaravuze ngo nimumenye ukuri ukuri niko kuzaba batura numva rero ibintu biro bisenye ngo nta rukundo abantu abantu benshi hari gihe iyo ufite urukundo natangiye mbivuga rwihanganira ibintu byose rero iyo utihanganye nta rukundo ubufite arukundo ubufite birasaba ngo dusabe imana urukundo kugira ngo ingo kuko satani we yarahagurutse no ntahantu yaje kubyicira yarinjye yinjira mu nzu y'imana yinjira mu bishop yinjira mu apotre yinjira mu baririmbyi yinjira mu badiakoni yinjira hiberamo uburyarya gusa ubwo buryarya rero ntabwo buzatuma umuntu ntagashaka kugira inama mu buryo bw'urukundo ahubwo kugira inama ameze nk'uri kukuroha yego ubwo rero urumva ntabumana buri mu bantu birasaba ko abantu bakizwe abantu bakizwe umuntu yafite agakiza ibintu byose birashoboka twikirizwe twigire mu ijuru wowe kucyaho giti ubona hari impamvu yabaho kugira ngo umusore n'umukobwa bashyingiranwe umwe muri bo atagamije cyangwa se intego yatari urukundo hari ikindi kindagamije aho cyane bibaho hari igihe umukobwa ashobora kwemerera umusore bitewe nuko ari habona navuga ati uko biri kose uri umusore ndabona kamana atayafite niyo nshaka ikindi afite umuzigo w'amafaranga afite imodoka nzayagenda nkavimviramo wendi wabo nta n'igare bigeze avuga ati uko biri kose ubutindi bwacu ndabana ubutaye cyangwa se ndabanagifite ariko akavuga ati sinzashaka umuntu nzayagenda n'amaguru kandi wacu narimenyereye kugenda mu modoka hari umuririmbyi waririmbye indirimbo araririmba aravuga ngo ngware kurukunda rw'ubu rwuzuye imibare amafaranga yararumize ubwo urumva iyo udafite urukundo ufite ibintu ureba yego ibyo bintu nibyo ugenda usanga iyo ibyo bintu bishize rero kuko nta rukundo ufite uragenda iyo ugeze hahandi bya bintu washakaga ntubibone nkuko wari ubirarikiye uragenda ntabwo urugumamo birasaba rero ngo abakobwa niba bagiye gushaka nibagire urukundo niba nta rukundo ufite igumira ngo utegereze imana iruguhe cyangwa se abasore bareke gukomeza gukina nk'ubu n'urugero nk'ubu nk'umudamu afite ari nk'uko twoze tubivuga ese abaye yarasamye agatwita
mumwibwira ngo ingaruka ntizaba ku mwana wabo cyane zaba ku mwana wabo usanga rero ari ibyo bintu abantu iyo banasubiranye bwo se ko bino biganiro bitazavaho umwana nawe ntazagira ingaruka cyane ntago byabura ntago byabura n'ibyo bintu umwana atambuka akavuga ati sha papa wawe na mama wawe byagenze gutya na gutya bakajya kuri ma YouTube dore ko byagize bagafungura tereka tukwereka ibintu byabaye mama wawe dore yavugaga papa wawe gutyo birasaba rero ngo abantu twitonde muri iyi mihanda twitonde tugendemo gake twe kuguruka kandi abantu bariho barazira inama mbi nta bajyana amabazima bagihari abahari bose nabo gushukana ugera mu rusengero ubuze mu rusengero nzi ko tabona ni mu rubuhukira ariko rusengero zo zire nasanze ari nzira iganisha abantu mu kurimbuka ahubwo niba ari ikintu gihari kiro gituma abantu ahubwo bagiye kurimbuka bagashira na amadini yewe sinemera n'abantu bavuga ngo nitorero itoro ni rya Kristo ahubwo na amadini aya madini yisha abantu aya madini atumye abantu badakizwa aya madini aya aya none se kankubwiza ukuri ko umuntu yewe nyimara gukizwa nakijijwe numva yuko umubabaro nari mfite ningera mu rusengero nzaruhuka ababyeyi ntari mfite nzabakura mu rusengero abajyanama beza ntari mfite nzabakura mu rusengero ahubwo urahagera akaba ari gukomereka dabu cyane ukomereka kurusha uko ubundi wibere mu buzima bwo hanze urakomereka nyine bikaba aruzi ariko none ukugera mu rusengero aruzi karugiye kuruhukira ndugo yango aba rero nibo bariho basenya ubu izisaga ziriho zibaza uyu muvandimwe Vitale n'umudamu aba ingirwa barokore aba nibo babikwirakwije nibo bicaye bavuze nibo basenye ubu nibo begereye Diane bamwe ati ntuzasubireyo ubu wasanga Vitale bamwisa amazina arenze ukwemera ababyeyi bamwisa hakugira ngo bakore ikintu cyo kuvuga ngo reka twegere uyu muryango tuwunge dushaka hano tubahuriza tubaganirize bongera basubirane nibo bariho babafasha kugira gute gusenya ubwo rero urumva ko turi mu bihe bya nyuma turi muri Timoteyo kandi bihe by'imperuka nyine nuko tugarutse gato kuri bwa buhanuzi nyuma yuko Imana iguhaye bura buhanuzi ngo ubushyikirize Vitali kuri kamera live ukamubwira ngo Vitali abantu tumira kuri kamera no komeza kubatumira Imana ntabwo ibashaka izaguhana urugo rwawe ruzasenyuka kandi uzababara cyane giteka ese wabonye nyuma yaho babano ari bamubuje baragarutse cyangwa nubundi nibyari bikwiye ko baragarutse baragarutse garukaho baragarutse kuko na nyuma naje kubimubaza ariko mbo arambira ati buri ibiganiro nasohoye kuko nibaza ko ikiganiro nagize cyari kirimo ubwo buhanuzi yagisohoye atinzi ndamaze se ikiganiro byarangiye utagisohoye cyambwiza ukuri arambira ati rero nta buriya nagira ngo mbanze nsohora ibiganiro naye narafashe urumva ko urumva niba hari ibyo yari yarafashe wenda nyuma yaho nabwo nagiye mbona nyina akorana na bakamana nyina ibiganiro nabo bandi muri ayo masaga kandi mugere kambabwiza ukuro ya mwe guseka niba Imana ikubujije ntabwo ubuze impamvu kandi uwo muntu ikubujije suko nawe imwanga sibyo tujye dufata ibintu mukuri suko imwanga ariko hari burya no kumvira biruta ibitambo cyane ubu nero kumvira abantu iyo wumviye ukumvira Imana ukayibwira uti rero Imana uyibwiza n'ukuri ukayibwira uti se wenda kwa kuyu muntu uburuzi uho ukuruzi ndiwangira nkabona utuviyuzi twinshi hari ukuntu duterete Imana yaga buri Imana iratereteka abavandi n'ukuri ariko guhita ubifata nkaho hari n'abantu nigeze kubona muri komanteri bandika mugira ngaye wana ngo rata ngo vita ngo rekana ngo nabo ngabo ngo ibyo ngo nuko cyatsa ngo nuko ubeshye ariko burya ntabwo ubuhanuzi bwose ari kimwe hari iki Imana ibirihishaka kandi hari nibyo Imana ibishaka kukurinda mbere yuko ibyo byago binakubaho jyewe ntabwo mvuze ko wenda ibyabaye ari kubera ubwo buhanuzi oya umwumve ntabwo ariyo mpamvu kandi bibaye ari nayo mpamvu nge nivugiye ndavuga ngo rata ishuri ryige neza ukurikirana umwarimu neza nzi neza ko Vitali ibintu azabivamo ntabwo azabigumamo kandi n'iyi mijugujugu n'iki bizarangira muhite mujya no kubandi kuko hari abandi mwari muvuyeho ubu niwe muhise mujya kwa kamana ruzahita rusenyuka niba nibuka neza wari wamubuje kuzagarura kuri kamera ni Pastor Claude yego Pastor Claude uramubwira ati rwose niwongera kugarura Pastor Claude kuri kamera yawe Imana izaguhana
makuru ari yazi ntago yanzi ko ariko bade ni pasta ku garura avuga ubwo rero amukari uzi ko icyo kigano nge bagikoze nicaye eh mpari ya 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 ubano zikose bwatambutse mwumva waruhi yicariye urangira amutereka giye bari giye imana nizambuze Claude uko mukora ho byose ariko ntabwo mbabwiye ariko dufata ibintu tukabifata ukuntu bitari niba imana yari yamubujije reka mbabwize ukuri imana izi ubwenge bura hari akantu yabonaga kuri Vitali na Claude yego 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 icyo tujye tukivugisha yego sinuko birashoboka ko ikumvira kwe n'ubundi kongera gusubiraho akaba yamusubizaho bitari kuba ikibazo ariko buri hari ikimana yashakaga nyamuna kubwira abantu mujye mureka twe kujya tujye dusesengura iby'abantu ako iby'Imana tubireke kuko iby'Imana ni ubuhanga bwihariye n'Imana ni umunyabwenge kurenza ibyo twebwe dutekereza ni ubuhanga buhisha ahantu kandi niyo mpamvu ujye usanga abantu bashaka kujya kubizana mu bwenge bwabo bikabacaga bisobanuye ngo rero kumubuza suko Claude Imana ari muciye ku makamera ahubwo nka Claude witirirwa pasteur yego gese ndamubona naho abwiriza ariko birashoboka kuba ajya kubwiriza uko biri kose nawe mu bantu Imana ikunda arimo mu bantu Imana ifiteho umugambi arimo ariko hari ukuntu Imana ivuga ngo abo nkunda ndabacyaha bisobanuye ngo hari ukuntu Imana ishobora kuvuga ku kantu kugira ngo na Claude nawe ubwe yisubiremo yisubiremo niba hari n'ibyo atagendagamo neza agaruke yongera agaruke mu murongo ariko ikibazo abantu siko tubifata duhita tubisamira ahandi hantu mu mitekerereze yacu mu bwenge bwacu ture ku bwenge bw'Imana bari bwo bukora rero cyane n'ubumana bwawe utuyobore n'ukuri ngabeborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana ubwo rero dukwiriye kuba bana b'Imana mu kuri no mu mwuka umuntu ujye umbwira ari umuntu ujye umbwira akandeba ngo kuva nakumenya ngo uramu mubiri gusa ngo sindakona ajya gusanga aho uri gusengera azagusanga uri mu mwuka mu muhanda wose uragenda uri Anya mama anje numukobwawe nori ya meme nori ya Marebe muziki mukora cyangwa se iyi impano Imana yabahaye ko byagenda kose hari ukuntu twe dufite impano nkanje mfite impano yo kuvuga birantunze tuzanguzwe n'umuntu Ye numva aravuga ngo harabatunzwe no Oya nge ntunzwe no kuvuga ntango ntunzwe n'umuntu Yego ari umunyarwanda rwose Ntunzwe no kuvuga ntango ntunzwe n'umuntu Ntago tunzwe n'umuntu Yego Icya ndavuga ahubwo nkagira icyo ndonka Yaha hari umusaruro mujya mubivanamo nibura ku buryo ushobora kuvuga ngo ndabikora mbishishikariza abana bibagumemo cyangwa mubikora by'umuco nyine kuvuga ngo twisanze mw'impano Rero mbere yo kugira ngo wenda bigire icyo byinjiza biba mu maraso yanjye yego ni biri mu maraso kandi noneho nisanga nabana nabaruko ariko nyirizina maze kubona ko hari abo bitunzi hari abatunzi ngo kubera kuririmba hari abafite amamodoka meza kubera kuririmba babayeho neza muri make ntibifuze kandi bibiliya ijambo ry'Imana irambwira ngo umurimo w'amaboko yacu izawumugisha Imana izawuduheramo umugisha natangiye ndomvuga ngo nta diplome ngira nta mashuri ngira rero hejuru y'ibyo ngibyo nahise mbona ndavuga ntako ubundi kugira ngo umuntu ahore ateze amaboko n'umuntu utari bugira icyo amumarira ubundi sinaririmba ahubwo nkira aho ngaho abantu badukurikiye baduha akazi nakore baduha akazi tuvuga nimero nawe ntago zigusaba akazi bari kubate muzi akazi mpamagara kuri 078 baduhereza akazi baduhereza kuri 078 6 0 81 43 ibaruye kuri Kamikazi Liliane ni ukuvuga ngo ubundi hari ikintu kibaho umuntu agahora nkahora mbwira kamana nkambwira nti kama wo kabyara abana baraburaye niba hari 5000 ufite mbabarira umpe ngaburira abana kandi nyamara kamana afite abantu benshi afite abasore benshi bakora ubukwe bishutize yagenda akabwira ati nyamara mfite abantu banjye baze bagasusurutsa ibirori byanyu rero nk'abantu badukurikiye rwose pe muduha akazi nuko turabizi pe ntabwo ari byo twihingamo nibyo
noneho ndibaza nubwa mbere iki kintu nkivuze ariko nukuri Petro turasaba akazi abana babone minerivare abana babone icyo kurya apana guhora nabwira umuntu nkamugara nti rwose pe ko bintu bikomeye mfite impano Imana yanyihereye mfite nabantu rero nukuri ubu ngubu no kwango mbikora mbikunze biri muri jewe kandi iyo na iyo ndiho ndirimba mba numva nange ubwange hari ukuntu bimeze kandi bishimishije hanyuma iyo ninjiye mu kazi rero noneho rero bijya bimvuna uti bikuvuna gute kubera yuko atari ibintu nari naragize umwuga hari ukuntu abantu nyine umuntu agira akabigira umwuga kabuzini uziko umuntu ajya kumbaza akambwira ngo uracangaye bikananira uzangire manager wawe je nyabaca umiri kabisa aha aho bise mbona manager ase manager nawe ukenye oya ntabwo ukenye kuko ufite imana ntabwo ukenye ntabwo turi abakene ko dutungishije benshi uko ntituka kivuge rero ngivivuye ko ndumukire uri umukire rero urumva umuntu akambwira ngo nanga nkicara nkatekereza kujya mu biciro bikana ahubwo ntega nkubwiza ukuri genda wicare wowe ayubona bari yumwe Ayo rero bubone bitari bukugore urumva ubutaraba umunyamwuga cyangwa ngugire biranavunana cyane kugira ngo ugire ariko ndabizi neza ko abantu twakorana ntabwo bakicuza ko banakwicuza nokuri rero baduha akazi dukore turashoboye yego anje gira ikintu usabana dukurikiye undi tukureke ndabona ugize isoni Yaruko antenye kuko ndo musoni. Agira n'imivugo. Eh. Ntagira. Afite imivugo. Oh wow. Banzimbye cyane. Banzu gira ikintu saba abantu badukurikiye. Naye niba basaba akazi ni hakibazo. Eh? Yenda saba abantu. Eh. Kudufasha bakazaza baduha akazi. Eh. Kandi bakadufasha bakatugurira ibikoresho byo kuza bya gakondo. Yego. Use ubukwe wacamo umuntu amafaranga ni nkanga udashobora kujya munsi. Ijana igicere kijana eh anga eh yumbe jana eh ni udashobora kujya munsi amenshi ubwo barangahe eh yenda vera manager koko barabahenda barabahenda cyane gahe ufite umuvugo umanagiye kingana iki anje umwaka sinoze ko witonda cyane ubu bino bintu zabishobora koko yego umuvugo wawuhimbiye nde u Rwanda oh wow tubwireho numve umuvugo isuku hose turanga Nubwo ndu mwana reka mbabanze inama zerekeye rugamba rwo gutana n'umwanda ngo Rwanda ruberwe. Nanga ibihuru n'ibigunda bisiba amayira yose, nanga ibiziba n'ibizenga bireka urugobe hose ntibikavuze imana. Ibishishwa n'ibishingwa, ibicupa n'ibideyi byandaraya hose biremereza umwuka abantu bahumeka. Abarutuye nitwange tugirane inama dutange umuganda turwanye uwo mwanda duturane heza. Ndashimira mwese mukomeze umurego dukora isuku hose dukomeze urugendo maze u Rwanda rugendwe. Wow. Kabisa. Abanyempano kabisa. Ubu ngubu ushobora nko kundanga gutya nka gutya meze ugahita unkorera umuvugo unkwiye. Yego. Nkorera gatasha. Elisa unaenzi ko ngiye kuvana ubigize tu. Nika. Unanzi kugiye gukora mu nganzo rwose ukamereza ibyanjye. Niko. Urashaka ko tubigukorera se? Eh? Urashaka ko tubigukorera? Nta cyane. Oya reka mbona ni nawe. Urashaka ko tubigukorera? Oya. Ubu none tugukubitira igisigo? Eh. Ayiwe da. Eh. Reka tubikubwire. Yego. Mbere udasumbwa musore mwiza w'inyenya nziza useka neza. Ese ninde ungana nawe? Reka tubivuge hahirwa umukobwa uzagukunda. Yanguye. New York ko nkunda. Wow. Ugasa ni wumva?
wumva ubwo urumva rako nge na besha abana abagore bakazankunda bakabaheje bazaba nago nago nabakwandikira bakubwira bati none se meze gute ariko nundi arahirwa gukunze okay arakoze cyane nkwigaciyemo anje arakoze rero reka tugushimire marebe uri hari umuvugo ufite se nawo ako uzi guseka Ehi, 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 Why you want this? Cheese. Cheese. Mare, we have to say, I chose Savan of Dukurishi, Abana Wang and how? Eat? Eh, because I'm not Jay. I'm going to go by Jay. Who? I'm about this. Eh yo abadafite papa bazamubone n'abadafite mama bazamubone. Wow, abana batubangana nkawe rwose b'impfubyi Imana batabare. Yego, murakoze rero. Reka mbashimire. Yego. Nikura ni imfura yawe ya musore. Eh, anje. Kandi rero turi kumwe nzagaruka kubasura mwebwe by'umwihariko, sibyo? Yego. Nzagaruka dutarame, turirimbe. Tunabyine. Tunabyine nkunda gasombe muteke turye. Ehi. Na itu gani lengo muna tum? Sibyo. Mwewe asante na sentore neza neza. Kama mwe muzi. Mwe muzi ndaje ndaje tuji swambe sha. Abanye muri muna sentore. Muri muna sentore. Wandu kana wow ndi yo muhanza ya mutana. Jire. Jire sentore. Neza neza agira ngo ni jire do. Yego. Umurebe. Havuta tsikira. Oh, ora nende ndiko umuntu ndiko yakugira basacyane nendera. Anja oya, nangize ngo no kwa mama Rora ariko oya. Nende eh, ndiko na bajya gusara oya. Rorose. Oya. Arundi arundi ari kunca mu maso. Ari kunca mu maso. Witwa Prince. Ari kunca mu maso. Ariko ari umwana nzi basana yaga mbona kwa mama Rora. Ari kunca ahubwo bano bana bawe basana ba mukobwa wa Jules Sentore. Nyine cyangwa ni wabonaga kwa mama Rora birashoboka kuko nawe yabagariye eh birashoboka ahubwo aya uriya asa na kaka kobwa ka Jules Sentore eh urakaza eh nako uwe uyu mukuru eh mukuru so kazi se ndamuzi aya bari sarwose musore bitese meze neza Come on, somewhere are you in business? Changa. Hey, how was it called? You, Chakumogorepe. Chakumogorepe. Yes. Musa Vites. Mezenez. Natuas. Uf, the Miakin guys. We got Makan guy. Second day. Eh sha ora kurashaje nago yandika udupapuro ngo twandikire abakobwa mu pato mungana ya wise ka ndabizi ndabizi eh bebano bebano ndabizi nanye nari nize mu gatatu nawe ufite impano yo kuririmba no kubyina cyane ndirimbo zake eh no gucanga inanga ubifatanye ite n'ishuri nta kijya kibangamira ikindi Nacho. Igira igihe cyabyo. Ndabona dusize mu kibuga twenyine reka mwegere gutyo. Igira igihe cyabyo.
reka dutangire kwiririmbira indirimbo imwe ushaka. Rwahuje data na mama, rurasendera intwari ndaseruka, ugomba bwira nirwo rudutera kwanda, irugo neza kandi cyane rutemba ituze, nakiruruta n'ukuri, reka nacyo warunganya. Nakiruruta n'ukuri, reka nacyo warunganya. Nirwogere, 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 nirwogere rwokagwira, rubinganzamarumbo, rusendere rwizi yaba rufite, n'umwambaro w'umurimbo, n'umuringa ubereye ukuboko, n'urunigi runigijosi. Abakuru turutura bato batwe ntuzisigasire iyo ngabire, rurandarande Rwanda cyaniye, harambe rwo n'abarugira, rukomeze ruganze, irutubera kabando k'iminsi, uwandaga yandagurwo, maze nanjye ubwo nkazagira ntyo, kurya nzinda nkayigira kabiri, ndarugutuye. Urakoze cyane mama, yagiye rero twiganirire. Yagiye arese abana baririmba ku ishuri, ko nzi ko abakobwa babakunda. Mama yagiye nta kibazo mbwira tu. Ibyo ngibyo ntacyo nakubwira pe. Kuri ibyo ngibyo ntacyo yambwira. Yarya bitwa Ruranga Prince Blessing. Prince Blessing. Pre ugiye mu wa gatatu niho wiga, uri batangira kubyaza umuziki umusaruro cyane cyane. Ujye ubona amafaranga ntagari kenshi, ntagari kenshi. Wenda utajyanye na mama, utajyanye n'abandi bantu, wowe ukayabona ku cyawe gita amafaranga. Wabonye nkangaha menshi ugeze kwakira 12 12 500 wakoje ikiyo gihese wemajije iki? Ya sinyamama. Ewe sinyamama, namusoro hanye. Ishuri. Eh. Kaye naye nikomeje ngiye gukora nyi tugiye kumeza ibitaramo. Eh. Mitanyamuhanye ngo ntago ari kuyajyana kuyabyinana. Oh, uri tonda wa ndisa. Ko namusoro. Namusoro hanye na mafaranga bajye mwihorera ubuta. Ujye mwihorera sibyo? Uje mama cyane nawe yarisigarana. None se Blessing, hari umuntu ushobora kukureba ngakibaza akavuga ngo no mwana ufite impano nicyabura kugira ngo tube twamenye hari abana batatuze bakora umuziki cyangwa se bazi kubyina indirimbo gakondo, we uje ubigerageza bite naho ushaka kugera bikanga cyangwa ukabura mumenera niko bajya bavuga cyane. Bitewe nuko nyine nabikoresha tudufite. Nk'ubu ngubu nyine nananga mfite, bisaba yuko kandi ubwo ngubwo tubonye nk'ikiraka, bisaba yuko mba ngenda mfite inanga nyine kugira ngo dususurutse abantu. Iyo mubonye ikiraka bisaba kuyikodesha? Bisaba ko tuyikodesha. Inanga igura ngahe? Inanga kusimwe 120. Mu 120 bisha kuzamura. Abantu badukurikiye ko mfite amafaranga mwagure Blessing inanga ko byaba ari byiza cyane. Ugira adresse telefone? Yego. Yawe ku giti cyawe? Aya ndashyira ya mama baza atagira abakobwa bazakwandikira sha. Ndashyira ya mama nangiye kuvanga ya mukecuru we ari kunyica. Ndashyira ya mama sibyo bazamwandikire, wagira icyo bagufasha ntarebe. Hari icyo basaba badukurikiye? Basaba? Nuko? Nkumaje gukira mama yavuze nyine, ukahamagara umuntu ukamubwira ati wampaye 5 ko abana bashonje. Icyo ngicyo mba numva atari cyo. Ahubwo burya ni uko umuntu iyo akurobera ifi nyine akayikuzanira, uyu munsi ukayirya, burya ntabwo ubuzi aho yaturutse. Biba byiza rero iyo akweretse akakwigisha uburyo baroba iyo fi, kugira ngo ejo n'ejo bundi nushonja uzajye kuyirobera. Icyo nasaba abantu rero ni uko badufasha
bakatugura buri kimwe nyine bakaduha nakazi tukaba gake none ko turi no muri vacances bya tubone nibikoresho tuzajyana ku ishuri na Minerval byaba byiza rwose byaba ari byiza twatangiye tubikomozaho mufite umuryango mugari urimo abahanzi abenshi ni nagakondo ujya ubegera babaze umuvuno cyangwa se bakubwira inzira byacamo kugira ngo na bya bibe successful Na bigize nakubona. Uje bakenera se nibura ukagira umuhate wo kubashakisha. Cyane. Ukababura. Oh. Nacho ariko uzakore cyane nyagasani azakumva atazagira n'uwirata ko yakuzamuye. Pre, isari rakoze uzagire vacances nziza, uzaje kandi ukurikira kugira ngo utsinde ku muhanzi ntago bikuyeho kwiga. Cyane. Kandi ku muhanzi nibizakugira umuswa. Nago byashoka. Cyane kandi n'uzombye ko kumanda ari kumwitabi. Eh? Eh? Oya. Abahanzi benshi bimwe nibitabona samye nawe nafashe. Tagira untera amabuye. Sibyo? Pre bakoze rero reka tugushimire dushimire n'abagukurikiye n'abazagira nk'icyo bakora ku iki kiganiro. Reka bose tubasabe umugisha. Urakoze. Ngira ngo murabibona n'undi ko dusubiranye na mama bari abana ubu ntago bavuga mama bavuga nyina ariko ikinyarwanda cyapfuye bavuga ngo papa bari abana yuvuze nyina kubera abanyarwanda dufite bataye ikinyarwanda bumva kutukanye yuvuze nyina bari abana yego ubundi bavuga nyina cyangwa se abakera bo bajyaga bavuga ngo yemwa ngo no ngutume kuri nyoko kwa nyoko yego nicyo cyashye kinyarwanda uriko ubundi mama Mama si igifaransa si n'ikinyarwanda. Papa si igifaransa si n'ikinyarwanda. Nuwo ngo wafashe igifaransa ukagicamo nibyo ngibyo. Abana twari turi kuganira. Abana twarimo turaganira bari kumwira ko. Abana twarimo turaganira bari kumwira ko hari imbogamizi mujya mugira umuziki mukora wa buri munsi. Ntago mujya mugerageza ko mwabikemura gute ko twabikemura gute mu kugura ibikoresho cyangwa mubona amafaranga mukabona siyo kibanze oya wayabonye wayabonye kubera yuko ahubwo nicyo kibanze kubera yuko abari igikoresho uzajya gushakiramo na nandi nico numva cyaba ariko ahubwo nuko ntayabahari ye ntayabahari ntayabahari ntago wambwira ngo ubonye wenda ayo guhahira umwana uwo munsi ngo hanyuma ngo ugiye kuyatekereza kujya kugura ibikoresho ntago byashoboka kurwana no kugira ngo nibura abone cyarya yego tugana ku musozoro none ngo twatangize ishengesho abadukurikiye ngira ngo ushobora kugira bimwe mu byo wababwira ushobora kugira mu byo wabasaba babafashamo niba byaba bikunze undi abanyarwanda b'iyi minsi ubwo nanjye mba ndimo mbere batubwira yuko ngo twafashanyaga ariko ubu ngubu ubigize bamwita umusabirizi sinzi impamvu ariko ngiye nkura bambwiye yuko nagiraga ubukwe sinirwe mvunika nshaka ibinyobwa cyangwa se bitabihari nkamenyesha nka mama minyone nkamubwanire rero bimeze gutya cyane ugasanga abantu buri muntu araje icyo uruhu burarakizanye uburara ntibibago bigihari nyine no iyo umuntu aje mu bukwe bwawe ntanwe agenda avuga ngo mbega ubukwe bubi kandi atarageze buhari kugira ngo ubukwe bwiza bwigeze bu ahantu nta nicyo kunga inyota yatwiciye ukagira ngo yaraje kuhahari nani cyagwaye ahubwo niba ari cyo babwiye badukurikiye cyangwa washobora kuba wabasaba cya nta kibazo ndashimira abari badukurikiranye muri iki kiganiro nubwo hari utuntu tumwe tuba twabanjemo nk'ibyo ngibyo byo twabanje kuganiramo Bibiliya iravuga ngo duhugurane muri Zaburi n'ibihimbano by'umwuka ikintu gikwiriye nk'abakristo nyuma y'akazi nyuma y'ibindi byose twibuke ko turi abakristo twibuke ko twakowe amaraso y'igiciro hari ikintu nyankunda kubwira abantu nk'umuntu tuganiriye ukajya kumva ko umuntu aravuze ngo nta rukundo rukibaho none wagiye nkamubaza ese kuvuga ko nta rukundo rukibaho wowe nta rugufite ati genda rufite niba urufite nkaba nzi ko ndufite kuki tuvuga ngo narukundo rukibaho urukundo rurahari ahubwo kurugaragaza cyangwa se
kandi burya gukunda umuntu n'ibikorwa biba birimo tugomba kugira ibikorwa byiza urukundo rugaragazwa n'iki n'ibyo bikorwa yego rero dukundane nta buryaryo buryarya tubukureho dukureho kugira ugasekera umuntu utari umusekera ukagira hirya ukamugambanira umuntu akaza mukaganira akakumena akimeninda akakubwira byose akakugenda ikibazo yagize abantu benshi n'umwe batakigisha inama kukubwira umuntu uti mu rugo rwanjye bimeze gutya yarangiza agahita akubwira atari ko warekanye n'umuswa ubwo urumva nta bujyanama buzima buhari abantu rero twubaha Imana dutinya Imana kandi tugira urukundo rwa Mungu ari naho numvise mudamu umwe yagiye kubwira pastor atero umugabangira namubuze ureba amazi amezi abiri umugabo naravuze aho yagiye pastor ati wowe usonze umugabo twari turabagabo Ai, no, ibaze. Ari turabagabo. Ngo so numu pasteur wa hehe. Ubwo ibyo rero nibyo biriho bicika. Bigize abantu bakwiriye kuba maso. Ubunuka ko twa dufite nyine umwanya muto, twa dufite ibintu byinshi. Abantu tukaje inama tugahugurana. Ntacyo ariko umwanya wose muto, reka w'iki kiganiro tugire muto ariko tuzagomeza tuganire mu gihe Imana ikidutije ubugingo. Ye buzima. Rero kubijyanye nibyo ngibyo urumva ni kwa kundi umuntu abaravuga wavuga guti mfite ubukwe umuntu akaza agaterura ya fanta kese ya fanta cyangwa se akavuga ati fanta zose kinyobwa cyose mukimbaze unakavuga ati kijyanye nibiryo mukimbaze unati giye ubijyanye n'amatente nibiki mubimbaze aho ngaho urukundo ruba ruhari ariko umuntu ahita kubwira ngo harya ngo uteguye ubukwe ngo ufite iki kandi mfite abantu uratangira nkuko warubivuze wabwira abantu ko ufite ikibazo nubu ntubona urabona ukuntu nsa hano ukuntu nicaye ubu sinshobora kubwira umuntu ngo hari ikibazo mfite ngabyemere atavuga atariko baguteka mutwe bwaragwiri n'urugero kandi nyamara burya umuntu muri Yesaya Yesaya 61 ntatubwira ngo azavura n'imvune zo mu mitima kubera yuko imvune yo mu mutima imenywa n'uyifite n'Imana yo mu ijuru ushobora kugenda ubyibushye usa neza inyuma bakakureba abantu tureba iby'inyuma ariko ufite imvune yo mu mutima iyo rero Imana niyo kuza kugira gute kuyomora yo kuyomora bisobanuye ngo rero abantu mureke dukora ikikwiriye gukorwa umuntu nako kuburyo umuntu avuze ngarashonje wijya kureba ko ari umweskoro gendera ku ijambo akubwiye ko ashonje umugaburire wigendere ibindi turabyinjiramo kubera iki kuki dushaka gusesera no kujya kumenya ngo se buriya buriya muntu wambaye umwenda ku rugwe n'iki se katari umuntu w'umuhaye ese kubaberewe bivuze yuko adashonje nuko ubwo rero icyo navuga mureke tugire ubumuntu tugira ubumuntu tugira urukundo kandi twumva icyo Kristo atubwira nuko Imana be muri twebwe natuyobora byose bizashoboka Imana ibaho umugisha hanyuma turo dusoza ndongera kwibutsa abantu ndombabwira mu mwoka byaramwe ni muduhakazi yego muduhakazi iyi vacance yose harimo ubukwe kandi akazi nta kandi nta diplome dufite nta biro diplome dufite twayibabwiye ni Imana Imana yaduhaye yo kuririmba bakora ubukwe rero muzakurikirana iki kiganiro rwose muduhereza akazi hanyuma ubuzima bukomeze yego murakoze cyane murakoze reka twongere twibutse abantu nimero usoze ikiganiro n'ubundi tunasenga ese bura wayifashe ngo uyimvugire nimero yanyu ntabwo nayise nyifata ntabwo nayise nyifata reka tuyivugire nta kibazo ni 0 7 8 6 2 0 81 41 43